reka mbabwire hari ibintu byinshi cyane mu buzima bwa buri munsi tunyuramo haleluya bitubuza gusatura uyu munsi mureke tubikure mu nzira ngwiza niba Eve afite iterambere rye mu buzima muri kano kanya muri kumureba yesa kimwe cyane ni nifuza kumera nka Eve nzahora muri inyuma gutye nta munsi numwe Eve nzigira gute mucaho mwege muri Canada no muri America musenga imana muhi umwanya hano ikigali twahere sambiri ushimwe mami uimbaze aramagije uramagije uranyujuje Haleluya kabiri. Haleluya gatatu. Haleluya kane. Haleluya. Yesu ashimwe. Abashitsi byagaragaye nyine karuko byagenze. Yesu nashimwe. Haleluya. Yesu nashimwe. Mbere yuko ngira icyo mvuga ndabanza nivuge. Haleluya. Nitwa Irene. Kubw'Imana Yesu ashimwe. Abo twatuye kumwe ushize umwuga ni wa wundi. Yesu ashimwe. Hari umuntu bigeze kubwira ngo nahaguruke vuba ajye kwa muganga. Ahe umuntu amazi wari ugiye gupfa yaba yaje ntago yaje yarandokoye uriya muntu yagiye guha amazi ni njye yari wamubazi yarasohotse aragenda amaze kumunywesha amazi barahamagara bambwira ngo wa muntu byaciye mbese ashimwe cyane hari igihe abantu bakirira ku bindi Yesu ashimwe cyane hari nyine nabyungukiye haleluya iyo nishimwe ishimwe rya kabiri ndashima Imana yuko ajya kanya Yesu ashimwe
Shura kunyibeshaho ariko ndacyakanyakanya. Yesu ashimwe. Kandi ndacyari muri Yesu neza. Hallelujah. Kandi ndacyerekwa, kandi ndacyahanura. Yesu ashimwe. Gusa nagiye munsi ndibahanure, ntabwo ndibwereka. Ndashaka kubibwira gusa ijambo gusatura. Kugira gute? Gusatura. Hallelujah. Kandi ndagerageza kurijyana riri paralele n'ijambo ryari navuze ubushize ngo tugirire Imana icyizere. Abantu benshi ntabwo gifite Imana icyizere. Njya numva abantu baje no gushima agatangira ngo byagenze gutya, bukiye mu gitondo ngo ngenda mu bapfumu, mvuye mu mupfumu wa mbere aramfunyikira, njya ku mupfumu wa kabiri amafaranga ama kumushiraho akabona kwibuka Imana. Sinzi impamvu abantu bibuka Imana ku munota wa nyuma. Yesu nashimwe cyane. Ndashaka kubabwira ngo ibintu bibari imbere bibabuza gusatura ngo mugere aho Imana iri, uyu munsi biveho mu izina rya Yesu. Haleluya. Yesu nashimwe. Tujye gusoma guhera ku murongo 27 kugeza kuwa 30. Umushumba yagiye akarangiye kumubaza, none yagiye popo kagaruka ntaratanga mikro, ndaza kukamubaza. Haleluya. Twagize dusome itangiriro 38 umurongo 27 kugeza kuwa 30. Umutwe w'amagambo aravuga ngo Yuda abyara Peresi kuri Tamari umukazana we. Kadusome izina rya Yesu. Nuko mwiramukwa rye impanga zari mu nda ye, akiramukwa umwe hahinguka igikonjo cye, umubyaza aragifata ahambiraho urudodo rutukura ati uyu niwe mfura. Asubijeyo igikonjo cye uwari inyuma aravuka, umubyaza aravuga ati dore uko usatuye uku gusatura kwawe kukubeho. Nicyo cyatumye bamwita Peresi. Hanyuma mwene se aravuka, wari ufite urudodo ruhambire ku gikonjo bamwita Zera. Amen. Kera baratubeshyaga ababyeyi bacu ngo umwana mama ariko ko mbona umuntu atwite gutya ko indi bibyimbye, niko twabazaga mukatubwira ngo harimo umwana yagiye kuvuka acaye, bakatubwira ngo umukondo. Yesu ashimwe cyane. Cyari gipindi icyo gihe nyine, nuko byari byagenze. Ariko ahangaha turakuze, uko umwana avuka turabizi. Yesu ashimwe cyane. Aho umwana anyura turahazi, iyo batakoze cesarienne. Yesu ashimwe cyane. Nimumbwize ukuri, uramutse utwite impanga cyangwa se umuntu atwite impanga, uwa mbere agasohoka ndetse n'igikonjo kikagaragara, uwa kabiri yaca hehe? Mu gihe uwa mbere atarasohoka, ntibishoboka ko uwa kabiri yawe sohoka. Ariko kino gihe, haleluya, uwa kabiri ngo uwa mbere yarizubaje, haleluya, amaze kwizubaza, uwa kabiri ngo ahita avuka. Avutse Bibiliya tubwiye ngo umubyaza byaramutangaje ngo aravuga ngo ukusatuye bikubeho. Ntabwo yavuze ngo ukuvutse, yavuze ngo ukusatuye. Mwanya magambo uyu nguyu wari inyuma, haleluya, yanze kuvuka, we ahitamo gusatura kubera yuko hari umuri imbere yamubujije kugira gute gusohoka. Haleluya. Reka mbabwire, hari ibintu byinshi cyane mu buzima bwa buri munsi tunyuramo, haleluya, bitubuza gusatura. Uyu munsi mureke tubikure mu nzira ngo izina rya Yesu, twongere tugirire Imana icyizere. Haleluya, haleluya. Ndaza gutanga detaye neza. Umunsi umwe Yesu ari ahantu mu nzu y'umuntu, barakubita baruzura. Yari ari muri saro, inzu iruzura no hanze haruzura. Ntabwo bibiri bivuga, ariko birashoboka ko hari guhera mu gitondo. Mu masaha y'igicamunsi ageze ngo haza abantu bahetse ikimuga cyangwa se ikirema. Bahageze ntabwo bibiri bivuga, ariko birashoboka cyane ko basabye umwanya. Mwokabyaramwe mutureke dutambutse iki kirema cyacu,
tugize imbere ya Yesu. Hallelujah. Noneho Yesu agire gute agikize. Bibiliya ntago ivuga ibyo bamusubije. Ariko reka tubitekereze. Twaje karesha. Twazindutse. Twaritemye. Wowe wabanje kurya imireti ubanza no kwigira gute na gute? Twege twaje tuzindutse. Nge navuye iyo. Nanjye mviye. None wowe ngo tuguhe umwanya ginyuma nitugerwaho na uragerwaho. Hallelujah. Ariko aba bagabo ntago ariko babyumvishije. Baraza bati aba bagabo ntago batwemereye yuko tugira gute dutambuka. Ari bane ndibaza. Siko so batwari ingobyi. Ntago tuzi ntago biri bivuga niba nyirinzu yarafite imbwa ziryana. Ntago biri tugira niba nyirinzu yari umurozi. Ku buryo bamutinya. Bo baravuze bati kama mbaya mbaya. Hallelujah. Tugiye kurira inzu tuyisature. Ayi ntago biri kubyumva, ntago biri kubyumva. Yesu ashimwe. Tugiye kurira inzu tuyisature. Uko byagenda kose tuyisature. Ngo buri inzu nakwikanga. Nyine inzu ngo niki nakwikanga. Icyo baza kuba icyo bakoze buri inzu. Ikintu gitangaje rero. Iyo umuntu afite amavuta yo gusatura, aba afite na precision. Sinzi ukuntu navuga precision mu Kinyarwanda, mwumfashe ndabasabye. Aya intego se ni ibiki? Guhana. Nuvuga ngo iyo umuntu afite imbaraga cyangwa se ari amavuta yo gusatura, aba afite intumbero, simbizi. Ok, precision, mwifate gutyo. Haleluya. Kuko ngo bamaze gusatura inzu, haleluya, bayisatuye neza, bamanukiraho Yesu yarari, haleluya. Nuvuga ngo iyo umuntu afite imbaraga zo gusatura, haleluya, ntabwo asatura ngo agwe mu bapfumu, jamais. Ntabwo asatura ngo age ku muntu w'inyama n'amaraso mu mugenzi we. Asatura ngo ku Mana, haleluya. Reka babwire, mureke dusature tuge ku Mana. Miss is a pastor. Arakani yavuze hano. Nagatekerejeho ndi kumva ndi kuza ino nyigisho. Aravuga ngo yabashije umusore. Ngo watanze angahe mu bapfumu. Avuga umubare. Amaze kuvuga umubare. Cya. Niba kwa mukobwa wakiri angaho muri Kongo. Ese yajera? Ni wowe? Wa mukobwa akiri muri Kongo byari bitewe ubwo. Wa undundi wo muri Kenya. Bagenda nta miliyoni batanze. Kandi mu by'ukuri bagenda hari abantu bajya mu bapfumu ku nshuro ya mbere, akajya amapfumu ku nshuro ya kabiri, akajya amapfumu ku nshuro ya gatatu, akajya amapfumu ku nshuro ya kane. Noneho ya mafaranga mara kumushiramo, haleluya, atariko akabona kugirira Imana icyizere ku nota wa nyuma. Reka mbabwire, igihe kirageze kandi kirasohoye. Haleluya. Kwa basenga Data Besagato, bamugira number 1. Hari igihe uzaza uzo wafashe Imana nka number 5. Hallelujah. Ibanze impugireho izakuzeho nyuma. Inde ne ubwoba. Hallelujah. Mureke Imana tuyigire ya mbere bavandimwe. Twige gusatura tugana ku Mana. Ikintu kikuri imbere w'igiti. Yesu ndashimye cyane. Even ngwino. Sangwa gara gutyo ureba hari. Niba Eve afite iterambere rye mu buzima muri kano kanya muri kumureba yesa kimwe cyane. Ni nifuza kumera nka Eve. Yego? Nkaza nkifuza kumera nka Eve ahantu ari. Uzi kintu usobanuye? Eve yateye imbere nk'isabune. Kuko namufashe. Muri kumva kano kanya cyakari mu bwenge bwinshi. Ni ukuvuga ngo niba Eve afite iterambere ry'imodoka runaka. Yesa singa cyane. Yego. Njye ngashaka kumena nka Eve. Nisanga Eve gifite ya modoka, yesa singa cyane. Azatakiri mu iterambere. Kubera yuko nzaba namufashe. Yesa singa cyane. Icyo ni cyambere. Icya kabiri. Ninifuza kumena nka Eve. Nzahora muri inyuma gutye. Na munsi numwe Eve nzigira gute mucaho. Uyu rero niwe Zera twasomye ufite iki? Akadodo urudodo rutukura ku gikonjo yesa kimwe cyane. Mu yandi magambo, haleluya, Eve garuka inyuma. Nyeneye kuvuga ngo Eve ntabwo agomba kumbangamira.
nagomba kumbuza kugenda mu nzira ngomba kugendamo ntabwo Eve ngomba gushinga intambwe zanjye aho yashinguye ize niyo mpamvu nzaza ngasatura nkigendera haleluya reka mbabwire mureke dusature ibituri imbere tubitesha agaciro mu izina rya Yesu haleluya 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 ba Kristo bavandimwe Yesu nashimwe cyane mureke tuve mu mizozo mureke tugire Imana icyizere Bibiliya iravuga muri Yeremiya none muri Yesaya ngo yateye kutwita izabuza kubyara bani kuiteka baze ngo itera kubyara yazibinda haleluya kubera iki tutagira Imana icyizere ngo tuyigire number 1 kamvuga nk'abantu bo hakurya turukujana haleluya nashimana nubwa mbere muvuga butumwa mbere pasteli bamukamenye yera abo bushizaga nababonye pastor arabikuye hehe nigeza gushaka kubaza kugabazo nzagabagiye cyajyuma gurutsa warambiye ngo ngwire usome abo wataye muri America na Canada bakubone warayibwiwe niki Pastor Ibwe niki Narabibonaga ko wakoreye yo nifuza ko bongera kukubona Hallelujah Mureke gusenga amasaha iminota 10 ngo mutahe mwege muri Canada no muri America musenga Imana muhi umwanya hano I Kigali twahere sambiri turatasamoye Imana ibamugisha Hallelujah Pase ravuze ngo guhaguruka ngabanyamwe America oya uyu mugabo naje namwihishemo shaho Yesu ashimwe naje namwihishemo ariko arangara mvumbura Pase iryo kumvumbura bizagukoraho Yesu nasungesha Hallelujah ba Kristo bavandimwe mureke tumenye kuimana umwanya wa mbere tureka kwigiriya gatatu ya gatanu twe kwirukanka imihanda yose ngo tugarukire imana twatagangaye imana dushaka dufite imbaraga haleluya haleluya imana dushaka tugifite ayo mafaranga mwiyatagaguza ngo muze mu nzu y'imana imbokoboko gusa oya ayo mafaranga yazanye imbere y'imbere mu nzu y'imana haleluya protocol mbarira abantu bakeye ku ntebe ziri hariya zimbaho uze kuza kuma raporo y'intebe y'umubare menye intebe zihari haleluya jewe nako nzajya na mafaranga mu mapfumu nzaza na mu nzima haleluya nuko njya mu Bugande masiga 200 njya Karuruma masiga 400 si 600 iri none imana yankwari ikomeye akarote k'igihumbi ngo pa toka nako dushaka Kini. Reka ngwasika zikimwe. Wowe bagwe igihumbi wagikoresha iki? Impamvu duha Imana ubufaranga bukenya. Haleluya. Nuka ndi to twagiye kujya gute kuyapfusha ubusi yo yose. Tukibuka ko icyo twiriwemo. Haleluya. Hari Imana yabishobora. Tukaza imbokoboko gusa. Reka mbabwire. Mushima nako nari pastor. Yaza kwandi pastor. Haleluya. Apana gusaba amafaranga ngo ngumume amafaranga oya hari ukuntu abikumvisha ko ugomba kuma amafaranga Yesu ashimwe cyane haleluya utabije kujya gute gushakisha iyo yose reka ndiye abantu bamaze kujya mu mapfumu kandi abantu bamaze kujya mu mapfumu reka ndebe abantu bamaze kujya mu mapfumu bagiye mu mapfumu yego rata wagiye yo Bagutiangae. Hallelujah. Bagutiangae.
nako ajya gupfumuza wajya gukora iki warekeje umuntu bamuciye angahe 1,000,000 haleluya Yesu nashimwe cyane nizere ko mwambabari haleluya niba rongwishije ihangane ariko navugisha gukuri Yesu ashimwe cyane haleluya mureke imana tujye number 1 haleluya ibintu bintu turi imbere bitubuza kugena imana uyu zera bakadodo haleluya tumuhutaze tukage dusature mu izina rya Yesu haleluya haleluya ikavuga kagero kanyuma nicare Yesu nashimwe hari abantu barimo gushima imana hano mumva biraryoshye hari umuntu umwe wavuze hano aravuga ngo nuko maze kugira ibibazo ageza ahita yisubira arahindukira reba umushumba ngo musabye imbabazi ngo kuko namuhamagaye ku nshuro murabyibuka kuki yumvise ko kudamagara umushumba ku nshuro ya mbere ariba Yesu nashimwe cyane Imana ishimwe ngo nagira ijwi ryisubishoboka nanweye isosi y'amateke rererere njyanirerere ngenda rerere ngariko umunsi nageraga ngo byaciyemo icyo gihe wajyagayo ahangana guhahawa ntago habagaho ibyo byose rero bigukingiriza bitabona ko mu nzu y'Imana ari imbaraga z'Imana ndagusabye bihutaze wavanse mu izina rya Yesu haleluya ngo ndi butinde uyu munsi nasogongera gese ashimwe cyane ariko igihe kizagera twe tuvuga ubutumwa haleluya twirukanga imisozi Yesu nashimwe cyane kandi kano gakiza twahawe ntitugakinishe haleluya nutaragahawe ngiye kumuha amahirwe yo kugyanga gafate mu izina rya Yesu kandi reka nkubwire ntabwo naje kwigisha idini ha oya ariko niba muri wowe haleluya ujya umva ibintu by'abarokoroka byumva nk'ibihuha cyangwa se n'ibiki n'ibiki umuntu atabikiye mu kanya ndaguhamagara uzi imbere yango wakira agakiza mu izina rya Yesu haleluya kugira ngo twe kuba ingwiza burya ntushobora guhembwa n'umuntu utagwaye akazi barakubeshye ubu ngubu uri gukubura mu mujyi wa Kigali hariya I Nyamirambo wajya kwishyuza ngo munyishye nakuye mu muhanda ariko rakagoye baguhemba isa shimwe cyane so icya mbere dusature icya kabiri twima amaso ibintu bituri imbere bituza gusatura haleluya icya gatatu niba uri hano utarakizwa zamuri ikiganza cyawe niba uri hano utarakira Yesu Kristo nk'umwami mukiza wawe zamuri ikiganza kwakira Kristo nk'umwami mukiza w'ubugingo bwawe haleluya ni ukuvuga ngo I surrender ndakishijwe ibingibi ndabiretse niyemeje ku buzima bwanjye mbuhaye Kristo hanyuma ijambo ry'Imana rikakomeje kuvuga ngo uri muri Kristo Yesu haleluya ibya kera babishize uyu munsi wa none akaba icyaremwe gishya nimufashe dushimire aba bahanga Relax Life Center mu ruru rugo n'uwazahaye havarinjege bamukorera isuzuma rusange bakareba imikorere y'umubiri maze abazahajwe na amibe igifu umwijima indwara z'ubuhumekero ibibazo byo kutuza inshingano z'abashakanye indwara z'imitsi n'izindi bakazibamururaho bakoresheje inyongera mirire n'ubundi buhanga nka reflexology massage yongera ubwirinzi bw'umubiri ikarinda na stress bafite hydro therapy machine yirukana ibinure amaraso agatembera neza ikaringaniza umubyibuho ugacukubiri n'indwara zikomeye nka diabete hari kandi detoxification isohora imyanda mu mubiri dore ko burya 30% by'indwara ziterwa n'iyo myanda bakagira fitness machine zikangura ibice by'umubiri bidakora neza bagukorera imbonerahamwe y'imirire ijyanye n'ikibazo ufite maze mbere yo kugusezerera ukongera ugakorerwa isuzumwa rusange kugira ngo utahe ntacyo utaka uvuye kuri gare ya Mirongo utaragera ku rusengero rwa Foursquare Gospel Church urabona icyapa cy'ikigo Relax Life Center telefone ni 0788 23 63 68 iyi nimero iri no kuri WhatsApp Relax Life Center inzahura buzima